n'umwami kigeri wa gatano ndahindurwa Jean Baptiste nkaba ndi hano muri Amerika iryo niryo zina ryanjye rero izina ry'ubwami ni kigeri wa gatano ryo ubututsi ni ndahindurwa Jean Baptiste. Mwasobanura uko byagenze kugira ngo mufate icyemezo cyo guhunga u Rwanda. Benshi bajya babivuga bakabivuga mu buryo budahuje kandi niko ko ntibari babize. Bamwe bakabitwara ukundi abandi bakabitwara neza kubera kutamenya. Mukuru navuye mu Rwanda atari jyewe ubushaka. Navanywe n'Ababiligi nimye mu Rwanda itariki 28 kwezi kwa 7 1959 umwami Rudahigwa bamaze kumwica guverineri jenerali w'u Rwanda n'u Burundi Jean Paul Harua bari biteguye gushyiraho uwundi usimbura Rudahigwa noneho abari je wima itariki 29 September muri 1959 nemeza leta y'Ababiligi ko nzaba umwami uganje umwami constitutionnaire mbishyiraho umukono imbere ya y'inama nkuru y'u Rwanda muri icyo gihe kubera rero leta y'Ababiligi yashakaga gukuraho ubwami mu Rwanda ku mbaraga nibwo rero nibwo itangiye guteranya abahutu batutsa batwa bashora indwano gutwika amazu no kwicanya nsaba leta y'Ababiligi kugira ngo mbihoshe baranga mpita mfata icyemezo cyo kujya Kinshasa icyo gihe secretary general Nations Unies witwaga muri icyo gihe Dagmar Schott mpita njyayo kujya kubimubwira yuko akore gutabara ngo mu Rwanda bimeze nabi kandi Ababiligi bakaba baranze guhagarika intambara bamaze kubona ko ngiye nibwo bashyizeho republika batu kigiye ntazongera kugaruka mu gihugu ngoma Kinshasa mbibwe wa Nations Unies secretary general noneho ndabyihorera ntega yuko hari icyo bazashobora kuvuga nibwo nkomeje njya muri Loni kugira ngo nza kubivuga niho nakirena na independence y'igihugu ubwo mwahise muva mu Rwanda ntabwo mwongiye gusubira mu Rwanda kuva oya icyo gihe barampagaritse rwose sinongeye kuhasubira ndagezeyo ngiye kugaruka bavuga intumba za radio zibivuga bati ntuzongera kugaruka mu gihugu kuko intego yabo yari gushyira gukuraho ubwami bagashyiraho republika nibwo wumvise ko ngo bashyizeho republika mu Rwanda bakuraho ubwami icyo gitekerezo Ababiligi bashyize mbere mu mutarabaza gutanga kuko bari bateguye uwundi bazagushyiraho ntibari bategeye kugira ngo ubwami buzasubiraho bari bategeye ahubwo gushyiraho republika muri icyo gihe mutubwiye ko rero mwagiye Kinshasa ariko abakurikira nuko byagenze bavuga ko mwagiye no mu Burundi mujya muri Tanzania ubwo nari mvuye i Burundi njya Kinshasa aho bamburije gutaha noneho mpita mva Kinshasa njya Tanzania hanyuma Nairobi Uganda byagenze gute se kugira ngo muve muri Afrika mujye muri Amerika kugira ngo mpave hari umutekano mubi cyane hariya Nairobi kubera ubwumvikane bwa leta yari iriho n'iya kwa Moyi nsanga rero nahagirira ibyago niyemeza kugira ngo negere hano muri Amerika na Nations Unies kugira ngo mbabwire ibyo u Rwanda rumeze nuko n'umutekano mukeya n'impunzi zari inyuma y'igihugu ndumva hari byinshi nari kubaza ariko byinshi birava mu bakurikira ikiganiro kuko nabibuze hari abantu benshi batwandikiye hirya no hino ku isi bagiye batwandikira bashaka kuvugana n'umwami Kigeli ariko nkuko bavuga ngo burya ijya kurisha ihera ku rugo reka mpere mu Rwanda mpere ku butumwa twakire mu Rwanda ndasaba batazani wa Yesu abudusomere bavandimwe ba BBC ibiganiro byanyu turabikunda cyane kuko biduha amakuru ya mpuru yaha kandi mugatanga n'uruga rutuma abantu bashobora kwisobanura nimugira umwami rero akamaro k'umwami u Rwanda uko ruteye n'abaturage barwo barugize ku bihe byose byasimburanye kugeza ubu abanyarwanda b'amoko yose b'ingeri zose bari mu mashyaka anyuranye bakeneye cyane umuhuza kugira ngo igihugu gitunge kandi gitunganirwe uwo akaba ari umwami uri hejuru y'amoko hejuru y'amashyaka hejuru y'udutsiko n'utuzu nguko uko u Rwanda rwa gihangana kanyarwanda ruteye kuva hagatsiko k'abanyarwanda bafashijwe n'Ababiligi bakuriye umwami mu Rwanda bakamusimbuza icyo bise demokarasi nta mahoro yigeze aba mu gihugu icyambere buri shyaka rifashe ubutegetsi mu Rwanda rirabwikubira
rikaryamira abaturage rigatoteza abatavuga rumwe naryo. Mwibuke ibyo MDR Parmutu yagiriye andi mashaka. Mwakurikiye uko MLND FPR aho gukosora ibyo banengaga niko yose ntari yaneje abanyarwanda ngo ribuze kwica cyangwa se ngo umunyarwanda yishyire yizane. Umunsi umwami Kigeli yimye yemeye ku mwami uganje hubahiriza amategeko agenda kuri demokarasi aka umwami uri hejuru y'amoko hejuru y'amashyaka aka umuhuza w'abanyarwanda. Kuva haviriye mu gihugu ninde perezida wabaye umuhuza w'abanyarwanda? Mu Rwanda abaperezida ntibabishoboye kuko bose bahugira mu kurwanira gutorwa bakarwanira umutungo bahunika mu mifuka yabo no mu mifuka y'ababashyigikiye. Baba barwanira gusa kugundira ubutegetsi ngo batawuvaho. Kubera izo mpamvu rero ubutegetsi bufatwa n'ufite imbaraga agashyiraho ingoma y'igitugu. Abanyarwanda nabo bene abo bategetsi barabihanganira kugira ngo baramuke ariko ntaba babemera kuko ububasha aribo baba barabwihaye kubera imbaraga n'imbunda ariko si ukubera ko babukwiriye cyangwa se babushubuye. Kuki abanyarwanda ndetse n'abandi banyafurika muri rusange twirukira demokarasi abazungu batwigisha kandi ubwa buri gihugu gifite demokarasi yacyo igendana n'uko ibibazo by'igihugu cyawe biteye? Abongereza bafite demokarasi yabo idahuye n'iy'Abafaransa. Ababirigi bafite demokarasi yabo idahuye n'iy'Abadage. Abasuwisi bafite demokarasi yabo idahuye n'iy'Abanyamerika. Kuki u Rwanda rutakubaka demokarasi ijyanye n'uko abaturage barwo bameze n'uko ibibazo byabo biteye? Kuki mu byo Leta y'u Rwanda ikora inahindura itasubizaho umwami yendi bicishije ku baturage maze umwami akaganza amashyaka akemerwa hagategeka minisitiri w'intebe? Nta mahoro azaba mu Rwanda umwami ataragaruka ndabarahiye. Ubwo butumwa twabwoherejwe n'uwatubwiye ko yitwa Mukandekezi. Mukanya ndabasaba ko mugira icyo muvugaho ariko reka nsabe mwambutsa dusumire ubutumwa twakiriye bwavuye mu Burundi nabwo bushima ingoma ya cyami. Jyewe sinshaka guca iruhande shyigikiye cyane intwaro z'abami naho ntari mu mugambwe uharanira intwaro y'umwami. Nta n'imigambwe njyamo. Ku bwanjye mu bihugu nka biriya by'iwacu u Rwanda n'u Burundi birangwa n'amacakubiri afatiye ku moko. Umwami aba umuhuza wa bose. Mu Burundi twamwita Sebarundi, n'abazanye intwaro zidatomoye baje biyita ba Sebarundi. Ndemera intwaro z'abami kuko mu myaka 500 abami batwaye Burundi n'u Rwanda nta ngorane zifatiye ku macakubiri y'amoko zigeze ziharangwa. Ni koko harabaye amarobelion nka Cyirima canke Maconco i Burundi mugabo ntizari zifatiye ku moko. Umuganwa yateraga undi akamunyaga intara mugabo babigiraga kubera ubutwari bafite badahagaze ku bwoko. Mu ntwara miheto z'umwami hari harimwo ubwoko bwose ndetse mu baganwa i Burundi harimwo abahutu n'abatutsi. Igihe amajyambere aziye mu myaka ya 50 na 60 twari gushobora kugira monarchie parlementaire muri demokarasi nziza bigatuma nta njyane ziba mu bantu. Noneho rero na republika zaje kugahato nko mu Burundi nta kamarampaka yabaye ngo babaze abanyagihugu niba bashyigikiye ubwami cyangwa republika kandi gushyika ubu ntacyo zarushije intwaro y'umwami. Dore rero utubazo twanjye. Umwami Kigeli yaba yiyumvira nkanjye ko amacakubiri n'ubwicanyi bubi bwabaye mu bihugu byacu bivanini kuko twarataye akaranga mu gukura intwaro z'abami maze bigatuma ntawe cyubaha undi ntawe ukimenya ko ikiremwa muntu ari gikuru kuri byose. Umwami Kigeli yaba yiyumvira ko monarchie parlementaire ari alternative kuri izi ntwaro jyewe nitambi intwaro za republika zaranzwe n'amacakubiri. Yoba yiyumvira ko monarchie ishobora kugaruka. Ego data naho umwami atoza gutwara ntago mwibaza ko dukwiye umwami w'icyubahiro gusa kugira ngo akaranga kacu ntikazimangane. Nkunda kubaza cyane abankurira isandaba cyangwa itanga ry'umwami rudahigwa kuri Pagidasi i Bujumbura. Umwami Kigeli abizi wiki? Gira umwami. Umwami Kigeli ubwo n'ubutumwa bwavuye i Bujumbura nari nababwiye ko ndi bubaha akanya ko gusubiza kutanga ibitekerezo kuri ubwo butumwa ngo bubiri bumwe bwavuye mu Rwanda ubundi buva i Bujumbura. Mwe bivugaho iki? Simbivugara ko ndi umwami kugirane ngo nkabye mvuga ko ari byiza cyane ariko ugereranyije n'iby'ubu n'iby'ubwami n'iza republika ntaho bihuriye. Uti ku mpamvu yihe? Twakurikije umuco wacu wa gihanga twasigaye n'abasokuru n'abasokuruza kubaha kubahiriza gukundana. Nta muhutu nta mututsi wabaga muri icyo gihe bose bari kimwe
ariko amacakubiri aho aziye abazungu bamaze kutozera amacakubiri niho ibintu byaje ngo hari umuhoto hari umututsi batushyiramo inzangano zo kwangana mukuru ubutegetsi bwo bwa cyami bwabaye ari mu Rwanda ari mu Burundi umwami yari hejuru ya byose ari umubyeyi ntiyarobanuraga niyo mpamvu mu Rwanda umwami bamuhaga izina rye yihariye iby'ubututsi akabivaho akajya ubwami ni ukuvuga ko ari we ureba bose ari abahutu ari abatutsi ari abatwa rero yaciye urubanza abacira bose kimwe atavuze ngo ni kanaka cyangwa ni kanaka uriya nibwo rero uburari ubutegetsi ko bwagendaga neza twari tutarabona intambara ziza twari turabona abicanyi twari turabona abatwika n'ibindi nk'ibi mwagiye mubona rero wagereranyije nkuko ibintu byahise ureba igihe cya Repubulika n'igihe cy'ubwami ndagira ngo abaturage bonyine ubwabo nibo bacurwa rubanza hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro twandikire kuri info@bbc.co.uk ariko hari uyu wa kabiri w'u Burundi yaravuze ngo hari cyo mwabamuzi ku rupfu rw'umwami Rudahigwa cyane urupfu rwe yazize yuko yakundaga igihugu cye akifuza gushyiraho independence ije mu gihugu cye abazungu rero basanga yuko nta kundi ibyo akora bidahuje n'ibyo bashaka asaba uruhushya rwo kugira ngo ajye muri Amerika yabisabye kera bagenda babyanga noneho bageze igihe cyo kubyemera kugira ngo agende nyuma ajya kwiteja urushinge rwa fevre jaune icyo gihe wavaga muri Afurika byahandi bakano gutera nuko abari kumwe muri Hotel Pagdas arababwira ati ndaje ngiye hariya kureba muganga wanjye ahageze bamukubita urushinge wa mwanya birarangira aratanga batishwe na penicilline bati ni umutsi mu mutwe wavuye kugira ngo umuntu umeze nk'uriya utagirewe autopsy nka kimwe muntu wese tugomba kumenya ngo yishwe iki n'iki n'iki cyamwishe bakamenye indwara iyo ariyo ariko byose byaracecetse bivugwa gusa ngo yarapfuye mu buryo butazwi kugeza na n'ubu koko hari igitabo nasomye kivuga ko bamaze kumutera uwo muti ushobora kuba ari umuti wa penicilline ngo ashobora kuba yararenze ku mategeko y'abaganga akanywa nk'ikintu cy'akayoga byazinanaga n'umuti bamuhaye ibyo ntabwo oya iyo ni imvugo yabaye Rudahigwa ntagonaga kurwara nubwo yagiye ari muzima ariko intego ye yaragira ngo abone urushinge yitegura kujya mu isafari aza muri Amerika kugira ngo azasabe independence azira ibyo rero nta kindi ubu ngubu dufunguye imirongo yacu ya telefone kuri telefone dufite umuntu urimo kutwumva ari muri Amerika aho ngaho muri ni Isa Gisesa ikigali dufite Sam Noheri barimo gukurikira ikiganiro reka duhere kwa bwana Isa Gisesa watukandika ivuga ko hari icyo ushaka kuvuga ndetse ushaka no kubaza umwami ndatangira mvuga inkuru y'urupfu rwa Rudahigwa umwami w'urwami Rwanda Rudahigwa ibitangaza byambayeho nuko yapfuye akanya gatoya nsotse muri Pagidas nsotse muri Presse Regionale y'Bujumbura niho yaguye narasohotse ndi kumununga witwaga Yosefu murumuna wa Alphonse Busigo tuzamuka tujya mu bwiza twambutse barabara nk'iminota ibiri irangiye twamugogenjira mu bitaro turasohoka barengera uwo mwanya hashize iminota ibiri batubwira ngo umwami aratanze biradutangaza iminota ibiri umuntu yavuye mu modoka yinjira mu bitaro yigenza ari wenyine akomeye ngo iminota ibiri ngo aratanze none uravuga uti igitabo banditse ko ngo hari birashobora kuba yaranyoye ngo binyuranye n'imiti bamuteye uko ni ukubeshya yapfuye akiri kumwe na muganga yamuteye urushinge uwo mwanya ahita apfa ni ibintu byari biteguye kandi ngo urebe ko byari biteguye nta nubwo bigeze bashaka kumenya icyamwishe ngo bakore autopsy nk'uko abandi babikora barabishya kugeza ubu ngubu rero ubwo wakomeza none kuko wanyandikiye uvuga ko hari ibitekerezo ufite ku mwami Kigeli nifuzaga ko ibyo ari byo byose
mami kiri yata hangu kwenye nguwanda bose bataki nungure nganzira buge yata aru kwenye nguwanda bonje kujira kara kamaramba kakubera ko ubungu ubu ubutegetsi dufite bwahinduye amatwara yahe ku Rwanda kuva muri 1589 kugeza ubungu abanyarwanda bacyashaka urwana bamwe bari mu ishyamba ubwo rero nifuza kumwami yaduha programu niba habaye impamvu itumye asubira mu Rwanda nuko yabwira abanyarwanda programu y'ukuntu ashobora kujya gukiza abanyarwanda bura kuvuga ndi abanyarwanda bari mu mashyaka menshi atandukanye bafite inzangano usanga bashyamanye kugira ngo babe barwana nubwo leta ifite imbaraga zikomeye zibatera ubwoba ariko barashyamiranye umuti yatanga ku banyarwanda kugira ngo abunge nkuko abasekuruza be babikoraga n'ubuhe icya kabiri bamwe bavuga bati twatabaye u Rwanda duhagarika genocide none turashaka kubaka u Rwanda leta twarutabaye dufite n'umushobozi bwo kurwubaka abandi bari mu ishyamba kavuga ati abanyarwanda abatutsi batashye ubwo batashye rero twagerageje kwikiza bari mu Rwanda imbere ya 1994 none abari hanze nabo batashye ubu ni match finale turagira ngo ariko buretse gato ndaho umwami ijambo ariko mbaze nkubaze urumva yatanga gute programme atari ku butegetsi iteka abantu bose bashaka gutabara igihugu batanga programu bataragira ku butegetsi FPR yatanze programu yayo itaragira ku butegetsi yewe amashyaka yose umu president w'ishyaka atanga programu yavuga ati ningira ku butegetsi zakora ibi nzakora ibi ibyo rero ni je ni kombizi reka duho ijambo umwami arabisobanura umwami Kigeli amagambo amaze kuvuga uwo mugabo ndayemera pe impamvu rero nyemera niye ikigize urwanda n'abanyarwanda na mahoro n'ukumvikana birebwe iyo kutumvikana n'abazungu babitsuzanywa ababirige baducemwe ibice aba n'abahutaba n'abatutsi n'abatwa usanga dukubitana imitwe badutesha umurongo wacu wa kera wa kubaha no gukundana no kubahiriza umuco w'igihugu cyacu hagati aho rero ntabwo tuzongera kushobora kugira ngo twumvikane kuko haje amacakubiri urebye tugure kubireka tukabisesa hakaba mu rukundo haba kumvikana ro muto ari umututsi bikaba nkuko byari bisanzwe noneho igikwiriye kuba nkuko bavuze bati turashaka demokarasi niho nanahereye nanjye kugira ngo umwami uganje biba nkabire bya mu Bwongereza cyangwa mu Bubiligi umwami aganze no haba ha premier ministre utegeka muri ibyo muri icyo gihe iyo ni demokarasi nashakaga kugira ngo ngenderere ushobora kubaka igihugu n'abanyarwanda ikindi cya kabiri cyari gikwiriye mu kuri koko ubutegetsi bugomba gutorwa n'abaturage ubwabo bakarebe ikibanogewe ari republike ari ubwami icyo babona cyabashimishe kandi cyagira akamaro mugaha chance abaturage bakihitiramo leta iyo yose bashaka ariko taragahato ngo bagomba gushyiraho kumbaraga gutinya yuko bamwice cyangwa bagira niki rero nibabaho umudendezo abanyarwanda bitorera icyo bashaka muri za leta ari ubwami ari republika niko ndeba ubwo wabaza yarabuze ijambo referendum ngira ngo niba wundi w'i Burundi ati iyo wabaza abaturage bavuze ko hakorwa indi referendum ubu ngubu ari amatora kugira ngo abaturage bagaragaze ibitekerezo byabo mwayemera pe nabyemera ariko akagenura mu buryo bw'ukuri kuko muri iki gihe harabiba amajwi harabazana uburyo bwose bwo gutinyisha abantu bagaha umudendezo abanyarwanda bakaba za parti politique zikaza mu gihugu zikiyamamaza noneho abanyarwanda bakihitiramo ibyo ndabyemera pe kandi ibyo ushaka niyo demokarasi cyo mwebwe mwifuza kugira ngo ibintu bitungane namwe mushyigikiye ko habaho ubwami ariko bushingiye ku itegeko nshinga ry'igihugu cyane murakoze reka tujye Kigali Kigali turi kumwe na Sam Noheli Sam uranyumva ndakumva wakurikiye ibyo umwami yavugaga ndetse n'uri ya bwana Isa Gisese yavugaga ari muri Amerika nawe wambwiye ko hari ushaka kubaza umwami ngaho ukomeza ndishimye cyane kuba ndi mu kiganiro mvuganamo n'umwami ni ibintu bisa nkaho bidakunze kuboneka cyangwa se biboneka kuri bamwe
nubwo nje navutse wenda umwami yaravuye mu gihugu ariko noneho hari utubazo nshaka kumubaza cyambere nakubaza niba atari ibanga niba umwami yaba yarafashije umuryango FPR inkotanyi mu rugamba rwo kubohora igihugu rwa 90 hanyuma umwami twari tuzi yuko wenda yaba nawe yarari muri urwo ruhande akaba atarabashije gutaha hari ikindi kibazo cya kabiri mfite nigeze gusoma igitabo cyitwa Ingoma y'amaraso ariko ntabwo bavugaga ingoma ya cyami ahubwo bavugaga ingoma ya Repubulika ya kabiri ya Habyarimana uwacyanditse n'umuntu wigeze gufungwa nayo icyo gitabo cyavugaga uburyo abatutsi bari bangwa n'abazungu ariko noneho hari aho yavugaga ku batutsi bo mu majyaruguru bitwa abagogwe aravuga ati abagogwe nubwo nabo bari abatutsi bari bangwa n'abazungu kuko baravangwa n'abakomuniste icyo gitabo kigakomeza kivuga ngo bo noneho no ku ngoma ya cyami ntabwo bari bafashwe neza bari bakandamijwe hafi kuba nk'abatwa ubwo nkagira ngo umwami nawe agira icyo kivugaho niba koko icyo gice cy'abagogo igihe yari umwami cyangwa se n'igihe se wari umwami na sekuru niba koko ari byo kandi baravuga ko ingoma ya cyami ari ingoma y'abatutsi kandi nabo bari abatutsi bene wabo nyakubaha mwami Kigali ibyo ni ibibazo ngira ngo yabajije ibibazo bibiri sinzi niba mwamusubiza niba mwareka uracyavuga komeza nari nsigaje akabazo ka gatatu nari mvuga mubaze niba umwami muramutse mutashye ese murumva ubuzima busigaye mwabukomereza ibyo bibazo ndabyumvise bye cyane cyane rehere ku cyereke ngo nafashije FPR inkotanyi kubafasha sinagomba kujya mu gihuru kujya mfata imbunda njya ku Rwanda igitekerezo cyabo bifite gutabara kugira ngo abanyarwanda bagiye hanze batahe si igitekerezo kibi na busa cyabaye cyiza kandi nange ndagishima ariko umuntu twakoranye imbona nkubone kandi tuvugana ni nyakwigendera Fred Rwigema yajyaga nyaruka akaza kundeba twavuganye amagambo menshi cyane tugirana za programu nyinshi cyane nawe turumvikana sanga ari umuntu w'umugabo kandi ufite ibitekerezo bitaraga byinshi ndabizi kandi n'amasezerano twakoranye nawe iyo mvuga umuntu wigendeye yende na bagira bati ndahimba cyangwa niki ariko twagiye twungurana inama na mugira na wakambwira ariko birinda ajya ataha rwose agenda nibwo aguye mu rugamba ariko nzi neza ko twakoranye ibintu byinshi byagirira kamaro iryo shyaka ndamutse ntashye cyane cyane icyo nibandaho ni amahoro mu gihugu n'amahoro mu banyarwanda nuko utazongera kugira ngo u Rwanda ruzongera rumena amaraso ko ari ibintu ni nko gukungura byabaye nabi cyane tutifuza ko byagaruka icyo kintu cyo kugira ngo abanyarwanda bagire umudendezo bumve bari mu gihugu cyabo ntawo batoteza mbese bimeze nk'uko byari bimeze kera ibi tutarabibona nk'ibi ibyo nicyo nakwifuriza abanyarwanda kandi nicyo nabaha n'inama kugira ngo bakomeze uwo mugambi twasigaye n'abasokuru n'abasokuruza kugira ngo twakuwice yarabaje n'ikibazo cy'abagogwe ko ingoma z'abatutsi zabayeho cyangwa za cyami zabaye nk'aho zititaye ku bagogwe zibasigaze inyuma n'ubwo bari abatutsi oya ntibyigeze kuba yahawe simpazi rwose ko byigeze kuba abantu bose babakiraga kimwe kandi uwitwaga umunyarwanda wese bamufataga uko ari nk'uko abandi babafata sinzere ko bagize ngo bariya babarobanure basa nko abana badafite umubyeyi yende byarabaye ntaravuka okay ubwo noneho reka mubaze akantu gatoya yaramaze gusobanura ko yafashije FPR yavuganaga nyine na afande Rwigema apfuye ariko none se nyuma yaje gupfa Paul Kagame afata umwanya we ese baba barakomeje muri iyo nzira bakomezanyije kuvugana muri ubwo buryo ese noneho kuki noneho uwo mugambi babwize ukaba ukagerwaho igihugu igafatwa abanyarwanda bagatahuka none umwami wakaba taratashye kandi yari ari muri uwo mugambi umwe sinzi niba hari icyo mwadusubiza kuri ako kantu ibyo uvuga ni ukuri ibyo twavuganaga na Rwigema n'abandi Kagame nigeze kumwohereza umukarani wanjye bajya kuvugana nawe ko ntibyatinze nta bikomeye byinshi byabaye noneho aho tumareye kuvugana nabo tubona isafari yo kuza hano muri Amerika nta bundi twongeye kuvugana ajina ambwire ngo ntaye nje mu Rwanda ngo banyakira neza niki ariko nayo mwibutsa yuko hari itegeko nshinga ryabaye ababiri bashyizeho ryo guca ubwami n'umwami Kigeli nkaba rero ntarenga aya mategeko
ndavuga nti kubwanyu nkawe Kagame nabandi ntimushobora kubigira niki mudafatanyije n'abanyarwanda kugira ngo subira mu gihugu yenda abanyarwanda baba bankunze cyangwa batankunze rero ngwire kumenya yuko abanyarwanda bakinyifuza kugira ngo babere umwami gusubira no mu gihugu arambwiye ko agiye kubyiga na leta n'abanyarwanda akazansubiza kugeza muri iki gihe nategereje gisubiza n'ubu ntacyo ndabona ndabyumvise ndumva ndanyuzwe nabandi wenda mbere uko njya muri Sweden reka njye mbase kuri ako kabazo nk'igitekerezo mwari mwitezerenya kubaha umwami kuri Perezida Kagame mwashaka ko ajya kubaza abanyarwanda gute mu buhe buryo ubu buryo gutya tegeko shinga ryari ryabaye ryo kunje kuko ryafashe abaperezida bose kuva kuri Kayibanda kugera kwa Habyarimana no kugera kuri we none mwifuzaga ko wenda mu mategeko y'u Rwanda hajyaho irindi tegeko ryemera ko umwami Kigeli ashobora gutahuka bikajya mu mategeko bikemerwa oye bikajya mu mategeko bikemerwa noneho tukadiskutera nk'ababereza kondisiyo zange nanjye shaka reka tujye muri Sweden turi kumwe na McDowell Kalisa wakurikiye igice cy'iki kiganiro uretse ko ikibazo wanyandikiye uvuga ko ushaka kubaza kiba gitandukanye gato n'ibyo twari tumaze kuvuga umwami Kigeli ubu ngo ari ku murongo wa telefoni arakumva ushobora kumubaza niba mwiriwe niba mwaramutse aho ngaho amasaha aratandukanye mwaramutse mwaramutse umwami ikibazo cyanjye cya mbere cyerekeranye nuko mu myaka nk'ine ishize cyangwa itatu hari amakuru yavuzwe cyane mu Rwanda kuko icyo gihe nari nkiri mu Rwanda cyane cyane abantu bo muri leta bavuga ko waba waragiye muri Congo ukabonana n'abantu icyo gihe barwanyaga barwanya n'ubu bakirwanya ubutegetsi bw'u Rwanda icyo kintu cyazanye mu mwuka mubi waba ubitekereza iki kuri icyo kintu niba waragikoze akandi kabazo ka kabiri ni byerekeranye ikintu umupfana na Perezida Kagame bijya bivugwa ariko njyewe mu bucukumbuzi bwanjye nigeze gusanga hari igitabo nigeze kubona Perezida Kagame mu 1998 yagiye gusura umugabekazi Gicanda icyo gihe we yari ari Bugande mu buhunzi ariko aza kujya mu Rwanda bakavuga ko mwaba hari ikintu umupfana cya hafi ese ni iyihe mpamvu akuzitira ugataha nk'umwami kandi hari ikintu mwaba mupfana cya hafi akandi kabazo ni ikibazo kirekeranye n'ukuntu nk'ubu ngubu mutanze ninde tuzita umwami kuko kugeza ubu ntabwo turamenya niba murumuna wawe cyangwa umwana wawe cyangwa uzafata uwo murage w'abanyarwanda twakwita umurage w'abanyarwanda bose kuko ubwami ni ubwa kera mu Rwanda burya ibihuha ni bibi cyane kubaza niko nuko kumenya nagiye koko ntumewe na Kabira twarabanye mu gihe cya Rumumba yari inshuti yanjye yajyaga asangana na Nairobi tukabana aho abereye perezida ansaba ko tubonana njyayo nk'inshuti twabanye nta kindi na soya kujya kureba n'aba bantu ntawe nashoboye no kugira ngo ambone keretse yendo wavuga ati naramubonye babonana nda ariko ni ukubeshya bigaragara ibyo si byo nagiyemo sinabwona ngo abantu barwane igihugu cyanjye noneho ngo tujye kuvugana nabo kandi barakigire nabi sishobora aho sindahagera hari kibi icya kabiri yari abashije ku kibazo cya Gicanda kwa Gicanda ndagira ngo hari icyo baragipfana ariko kuri jyewe ntacyo ntawe duhuriye muri ibyo yarabaje ngo hari icyo mupfa na Perezida Kagame yenda abakiza ariko jyewe ntacyo twabanye ngo dukikirane nawe ngo tugire icyo dupfa ahubwo ise niwo nari nzi ngo twumviraga twumvikanaga nawe yajyaga no kunsaga Steride akaza kungendera iwanjye nkikorayo ndi umukarani rero hagati aha yenda we yagira icyo dupfa sinkize hanyuma icya gatatu yarabajije ikibazo cyo gutanga muramutse mutanze ninde waba umwami kuko muracyavuka muri umwami w'u Rwanda cyane ubu se naba ntabizi jyewe ndabizi ariko sinabivuga sinakubwira ngo ni kanaka nibanga niwo muco niwo muco McDonald urabyumvise wari ufite akabazo kanyuma ngira ngo niba nta kindi wongeraho baza kanyuma dukomeze akanyuma nashaka kubaza urabona umwami buri gihe atubwira ko ababiri aribo bamwirukanye ariko haje kuza MDR Parmehutu nayo yongera mu biryo ababirigi
noneho akaba hariho FPL niri ku butegetsi. Ese wabutandukanya FPL na MDL kuko zose zahora kuzitiye. Naga nabyibaza. Bari ababigize bari MDL cyangwa nabandi. Sijya kugira ngo bari ari bo ba inkotanye sinzi gituba babigira nange nabyibaza bikananira. Mwazaba bimbariza. Hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro? Twandikire kuri info@bbc.co.uk. Tujye mu Bufaransa. Ubu turi kumwe na Bwana Kanyami bwa Jacques kuri iki gice si cyose ariko mu kanya umvaga ibyo umwami avuga. Kanyami bwa mwanya nwawe. Ndagira ngo mbaze bwa mbere mubona mute akarengane n'ubusumbane bushingiye ku moko biri mu Rwanda ubu. Isumbakazwa ry'agatsiko k'abantu b'ubwoko bumwe bw'abatutsi mu buyobozi bw'inzego zose no kwiharira umutungo w'igihugu, mubona ibikorwa ubu bitandukaniye he n'ibyo mu gihe mwayoboraga u Rwanda na mbere yaho, ari nabyo byavuyemo ukwivumbwa gatanya kw'abarubanda muri 59. Mwagira iyihe nama abari ku butegetsi ubu mu Rwanda bwo kugira ngo barinde abanyarwanda ibyabaye mu gihe cyashize? Akandi kabazo ka kabiri, mubona ko icyemezo u Rwanda rwafashe cyo guhanagura amoko mu ndangamuntu kizakemura icyo kibazo ko no muri 57 ubwo abahutu bari batangiye kwerekana ko ubutegetsi bwihariwe n'abatutsi gusa, umwami yategetse ko amoko avanwa ku mpapuro zose usibye ko rezidari we wabyanze, ahubwo agasaba ko havanwaho ubusumbane bushingiye kuri ayo moko. Gukemura ikibazo cyo kuvuga ngo nibyo bitera ibyo impagarara cyangwa kutumvikana ngo ni ukubera abahutu cyangwa abatutsi, mukuri amategeko y'u Rwanda ntacyo kizabuza kwitwa uri umuhutu cyangwa uri umututsi, byahozeho n'umutwa. Ubu rero kugira ngo ubeshye ubuntu uti uri umututsi cyangwa uri umutwa, nibyo biteranya se kugira ngo abahutu n'abatutsi bakumvikana? Ntabwo ari ibyo, ahubwo hatanganyijwe n'abanyamahanga bibamwo indwara yo kwangana. Iyo ndwara rero nicyo leta ikwiriye guhaguruka ikabisiba rwose, bakaba nk'uko bize igihe twari mu Rwanda ntitwavugaga umuhutu n'umututsi ariko ntitwabanaga, ariko ntitwari twageze igihe cyo kugira ngo abantu bicane n'abandi bibe nk'uko byabaye mu Rwanda. Si bikuvuga ngo iby'amoko ngo bikwire gushyira ngo wimwita umuhutu cyangwa umwita umututsi, twarabisanze ariko ubundi bigomba kubitsindagira. Si byo byateye ibi byose, ibyateye ibi byose twarabitewe abanyarwanda abahutu n'abatutsi barabanaga kuva kera bagashyingirana, byazanywe gusa na politiki yajemo y'abanyamahanga kugira ngo badusiguranye imitwe nta kindi. Jacques urabyumvise? Ariko aravuga ngo kera ngo abanyarwanda ngo barabanaga, kandi ari byo mubwira ko icyo gihe kuva na kera ubwoko bw'abatutsi bwihariye ubutegetsi kuva icyo gihe na mbere y'uko abo bazungu avuga baza, ubutegetsi bwari bwihariwe n'abatutsi, nta nubwo ari n'abatutsi bose, ni igipande kimwe cy'abatutsi icyo cyari gifite ubutegetsi. Kuvuga rero ngo mbere ngo abanyarwanda ngo barabanaga, none se revolution mu 59 yaba yarazanywe n'iki? Yazanywe se n'abazungu cyangwa yazanywe n'akarengane kari hagati y'amoko n'iryo vangura ry'amoko? Ariyo mpamvu ububaza ubu ngubu, kuko ibimeze ubu ni nk'ibyariho icyo gihe. Ubu ngubu yagira iyihe nama abategetsi bari mu Rwanda ubu ko ibibazo ari bimwe? Ibyo avuga siko biteye. Kera hari abatware b'abahutu bategaga i Murera, urumva umwami yari yarabashyizeho abatware b'abahutu, mbese nk'uko byabaye mu gihe cya Rudahigwa abazungu baze ko ashyiraho abahutu mu butegetsi, ariko yarabirenze abashyiramo baza amazina yabo, bavuga ngo ntibashobora gutegeka. Aravuga ati se ko bose bize kimwe kuki mutabashyiramo? Abashyiramo ku mbaraga bwe. Harabu waba wibuka umwami Kigeli wahitwa Arandi wigere shebuja, hari na Mbonye Umutwe, hari n'abandi kuba kera ndetse ari abatware bazwi baza n'ibwami na hehe byabayeho. Ariko rero hari propaganda yazanywe n'abazungu bavuga ngo abatutsi ni minorite naho abahutu ni majorite, nibo bihariye ubutegetsi, urumva? Ni nko kuvuga ko igihe cya Habyarimana na Bakayibanda
abatutsi bari mu butegetsi nibangahe ajyami bwaravuga ko noneho byahindutse abatutsi nibo bari mu butegetsi abahutu ntabwo bane mu butegetsi ngo wagiri hi inama retire ubu ngo mukuri so kuvuga ngo nokurobanura ngo umuhutu n'umututsi kuko icyo kintu cyabajemmo yuko umututsi yagiye ku butegetsi ngo no abatutsi bonye no bagomba kwaje ariko ndagira ngo ari leta ireba umuntu ushoboze kuri gutegeka ikamuha nk'abandi nkuko bize bakabona umwanya nabo ndagira ngo n'icyo cyari gikwire kuri bose ubu igihugu cy'u mututsi si cy'umuhutu ni cya bose n'abatwa rero bagomba guserangana imirimo muri byose urabyumva iyo niyo nama umwami atanga kanyamibwa wari ufite ikibazo cyanyuma ariko kuko igihe ngo hariho abatwari b'abahutu yibuke yuko igihe hariho abashefu 45 43 bari abatutsi hari uwo wumbonye umutwe ari kuvuga abasuru shefu bari 559 abahutu ari 10 ibyo nibyo yita gusaranganya ubutegetsi se mu gihe abahutu ari 85% akandi kabazo ngewe nagira ngo mubaze nuko ingoma ya cyami kuko numvise mu mwanya avuga yuko akiri umwami w'u Rwanda kandi ntabwo mbihakana kuko atari igihe wabishyizeho ingoma ya cyami yaciwe mu Rwanda tariki ya 28 2061 byemezwa na kamaramaka muri ku itariki ya 25/9 kuba ari umwami w'u Rwanda se byaba ari uko atemera amatora yabaye icyo gihe akaba atemera ku Rwanda ari repubulika cyangwa ariko aba ari uko yemera yuko yavukanye imbuto nk'uko babivuga nk'uko babigenzaga kugira ngo bigize y'abanyarwanda bamwe abatutsi bamwe bihariye ubutegetsi bavuga ko aribo bavukiye gutegeka aho ndahasubiza cyane kandi abyumve nawe ibyavuga kamaramaka yaba bafite leta kamaramaka navuye mu gihugu ari ababiri bategeka ntabwo ari abahutikije bagaterekaga maze kugenda babashyiraho batowe nande si abazungu babashyizeho iyo kamaramaka ari kamaramaka ikindi abanciye ndababiri nabo bashyizweho nk'urugero ushobora kuguha umugabo witwaga Colonel Registre n'uwategeka i Rwanda ubwo bigeze gufunga abasushefu n'abashefu ndamubaza nase aba bantu barafungirwa iki ati nzakubwira nti murabanyaga yari yambwiye ati sinye ko tubanyaze nti ntabwo ushobora gusinya ntazi icyaha bakoze cyangwa batakoze imirimo ya leta ngo bayice noneho tuvuge tuti uyu muntu ntashoboye tumuvanyeho arambwira tumva icyanzanye yewe iteka mvuga ibintu nzasubiramo icyanzanye aha ni ugukura abatutsi ku butegetsi nkashyiraho abahutu aranyerurira atyo amaze kunyerurira atyo ndavuga nti ntakongera kuzakorana nawe kandi urakoze kumbwije ukuri nibwo mfashe icyemezo sabye sekretari wa Roni batange kubaha za peteroli kugira ngo bajye gutwikira abatutsi ndabasaba nti mushobora kumpa uburyo bwose nashobora kugira ngo mposhe iyi ntambara iri mu Rwanda bati tuzabyikorera ntacyo bakoze ahubwo nibo baboshyaga nibwo mfashe icyemezo cyo kujya Kinshasa kujya kubwira sekretari wa Roni kugira ngo mutabaze mubwire ibiba mu Rwanda nibwo ngezeyo barampagarika ngo sinshobora gusubira mu gihugu yambwiriye iyo leta bavuze yakamarampaka nibyo bitoye ubwabo aribo cyangwa ari abazungu babikoze uko byunuvise rero mwami Kigeli kamarampaka ntabwo uyemera ntabwo nyepere koko Jacques Kanyamibwa urabyumvise reka dukomeze ikiganiro cyacu reka nogere nsabe Baltazarindu wa Yezu adusomere ubundi butumwa bwavuye mu Rwanda muri iki kiganiro cy'imvono imvano n'umwami Kigeli wa gatano ndahindurwa muraho mwami nyakugira imana nge ndimo twakwita abasure nkaba nte nakavutse igihe mwavuye mu Rwanda gusuko nize amateka bavuga ko mwahunze igihugu babahura ubwoko kandi ko ndetse hari benshi bishwe muri icyo gihe ndashaka kumenya niba koko mwemera ko nta moko yigeze mu Rwanda mbere y'abazungu nk'umwami w'u Rwanda tuzi ko atabeshya abanyarwanda mubona ko ibyo by'amoko byashize mu Rwanda ikindi kibazo nge mbona kandi gifite akamaro nuko tutazi icyo mutekereza kubiregwa Perezida Paul Kagame n'abamukikije ese Paul Rusesabagina nawe mumubona gute ikindi mbese mubona koko Kiliziya Gatolika ariyo yaduteje ibi byago ndangije imbabaza niba muteganya kuzataha umunsi umwe ndetse nuko muzaza mwitwa turabakumbirega umwami Kigeli murabyumvise abaje nk'ibibazo bitanu ibyo ni byiza cyane kibazo cya duhera ku moko
kumoko bavuga ko nta moko ari mu Rwanda amoko arahari kandi yahozeho ariko abana neza kuva kera abazungu bataranahagire nino byari ho amoko arahari rwose ko hari wigeze kutubwira ngo ni kae bandi babitangije kubishyiraho oya buje n'ibyo byakabyo putise ntabwo ari byo kuva kera hari amoko avugwa azwi abahutu abatwa batutsi cyane ubose no kuvuga ko byaje ejo bundi ko nawe bishinge nawe ariko ndibuka hari ikiganiro igeze gukora n'umuntu w'umutegetsi ambwira ngo amoko bazi n'abanyiginya abega nabandi ntabwo ari abahutu cyangwa abatwa batutsi aya samoko kuko abahutu n'abatutsi n'abatwa nibyo angele bavuga ngo namoko kandi yahozeho twayasanzeho sinzire igituba bavuga bati hanyuma ikibazo kireba ibirego kuri Paul Kagame aregwa president w'u Rwanda ibyo byereke bya Paul Kagame bamurega mu Rwanda ari si Rwanda honyine nahande haraba genewe ubuperereza ubucamanza aba nimba gukire guperereza bakamenya ukuri kwabyo noneho bakazavuga kanaka wagiye muri ibi byaha n'ikinoza akaba ari babashaka kubivuga niho rero umuntu bamucira urubanza bamaze kwitonda bamenye kumenya ngo ni kanaka wakoze ibi si wabikoze cyangwa byageze bikena bityo nawe uko kibazo cya Paul Rusesabagina nabonye filimi baranamushimiye nini bamuhaye ikidari cyo kumushimira yuko yakijije abantu ibisigaye sinakubwira ngo nibihe nta kindi se ibya kiliziya gatolika rero kuko icyo gihe mu Rwanda bishyushye ibya kiliziya gatolika mukuri habaye igihe cyo mu Rwanda habaye benshi abanyamadini abatari abanyamadini n'abakatolika barimo ariko habaye uburyo bwo kugenzura bakamenya abagiye bakora ibyaha ubugenzuzi bukabushaka noneho ukazamenya abaranga aho icyaha bakazahanwa cyangwa bagazashyirwa mu nkiko sinakubwiye ngo ni kanaka ariko nabo bashobora kuba bari barimo ariko ibyo bigomba kugira abazaperereza bakabimenya leta n'ikibereho hanyuma ikibazo cya nyuma yaravuze ati muramutse mutashye muzataha mwitwa bande izina nahawe n'abanyarwanda nima yuko ndi umubyeyi wabo ntabwo bishobora guhinduka nzakomeza ndiwe kurinda igihe bizashirira ubwo uramutse utashye urifuza gutaha nk'umwami Kigeli ndahindurwa wa gatanu ntawabinyaze reka tujye ku bandi baduterefonye Jonathan Kareba uri mu Holandi oyamba muri Norvege ikiganiro cy'umwami wasabye ko ushaka kuvugana n'umwami kirahari mfite akabazo gatoya ishimye cyane kuba mubonye kurayini tukaba tugiye kuganira ndetse reka ntangire no kumusuhuza muri aho mwagira amahoro banyita Jonathan Kareba akabazo kanje akabazo abantu rwacu bagize ibibazo rugihano rigirwa mu mahano abantu barapfa byaba mu ntambara ndetse n'ibyaje gukurikira itsemba bwoko abantu baramarana amahanga aritabira abanyapolitiki abacuruzi abakunda kiremwa muntu zose zirahagera mu Rwanda kwifatanya n'abanyarwanda kubunamira kureba ibibazo byabaye tukaba tugira umwami ari wowe Nyagasani Kigeli wa gatanu uwo muri Amerika ibaza muri iyo myaka 13 ishize kugezana n'ubu ngubu utarahirahiye nibura ngo ugire no kuri duwani bati tukugaruye inyuma nabyo tubimenye niho nagiye akabazo ndabaza ese umwami w'u Rwanda koko yabakunda abanyarwanda baruri mu Rwanda ubwarwo ubwo ni uko uvuga se ko bandusha kurukunda arirwo nazize nicyo yibaza icyo masubiza wumvise uko twavuganye na perezida Paul Kagame ibyo kutaha nuko bagiye kubyiga nuko bazashobora buryo bwose bwo kugira ngo icyo kibazo bagikemure noneho bampiye igisubizo hanyuma se ubwo navunda kajya mu gihugu indyo uracyategereje rero igisubizo icyo Perezida Kagame yakwijeje cyane nk'umuntu wategetse simvunda ngomba kugenda mu bintu bitunganye Nunganira icyo Jonathan Kareba yabazaga ko mu byo numva bavuga mu bitabo byandikwa n'abo binyamakuru bavuga amatwara ya FPL Inkotanyi bavuga ko aho ihagaze nuko umwami yataha nkuko abandi bose batashye ariko ntizere ko azataha nk'umwami ibyo ni urubanza baca ku bwabo ku giti cyabo s'abanyarwanda rusange bose buri muntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga ko ashaka ariko rusange rw'abanyarwanda
nibo banyimitse niba bakwera kuvuga nti tumushaka cyangwa turamushaka batabihinduye rero mwiteguye kugwa mu mahanga mwami kigere ntabwo nagenda kumbaraga sinabigira ibyo nkunda abanyarwanda sinakufuza ikintu cyabatera akaga nkakabaye oya rero kugena nuko abanyarwanda si ukwanjye ndabyumva reka akabazo kanjye kuko kabaza akavugaga simpamya ngo nataye nk'umwami nataye nk'umunyarwanda cyose yesiko cyari kiri uwe nasura abanyarwanda rero byago bagize asure inzibutso bahumurize nanyiza igarukiro nazategeze ibintu bizagerwe nk'umwami ndamusubizaho icyo musubiza no kugenda nkuko nta sekirite nizeye ishobora kundinda okay none ikibazo kiravuga ko wabuze umutekano muri ya Rwanda ah none ntakize rubabufitiye bari abagabo bane mu Rwanda ubwo bwo mukuri ndaguha urugero ruteye haraba vuga nk'izina ryanjye cyangwa bakabafatana n'amafoto kinga niki bakagwa mu kaga noneho bambonye se byagenda bite none se ari nanone reka se nk'abindura kandi kabazo kuri iki kiganiro uko kibayeho bavuga ko abanyarwanda rero bagutoye bakakwimuka mu mwami ariko nyuma none n'abanyarwanda baje kongera bisubiramo batora Repubulika nk'umunyarwanda none wakwemeye ibyo abanyarwanda bakoze ugataha nk'abandi noneho tukareba izakurikira ariko nibura n'abagiye bakuzira nk'umwami abazize ubukoloni igiki ngo byagiye bibaye nibura nawe ukabageraho bakabareba nk'uko abandi bose abanyamahanga bose bageze mu Rwanda bikaba byarakunaniye reka gusubiza mekose ibyo tora bavuze ngo abanyarwanda baratoye batoye hehe bishyiriyeho nta mateka ahora rero uribeshya kuko mu gihe nagiye kishasa kugira ngo bambuze niho batoye ibyo byose barabikora kandi bahagarikwa n'ababirigi muri iki gihe nkuvuga ngo ni nka kudeta yabaye utyo ikudeta nayo ntabwo arayabaye iyo kudeta yabaye y'ababirigi abasanyarwanda bose bakavuga ati ngwino witahire zangufora ufite nk'umwami zirorere hanyuma uze wibanire natwe wenda usubire mu mwanya wenda guha nk'ingero nk'umuzindi nk'umutundi nko mu gihugu cya Uganda bimutsa abami mu burere bwabo bakurikije nko mu buga abagandi ariko mu hantu ho bita abanyankore bafitemo akantu kenda gusa n'akabahutu n'abatutsi bananirwa kumvikana ko umwami wayo yaguma ariko bari mu gikinyi cy'abari yitariye bamwe bamukunze bajya kumuramya abatabishaka bakamutaho ariko aguma ariko atari umwami wemewe ese abanyarwanda bageze bati ngino yigarukira iwawe inyanza wiyitariye mu gikindi nk'abanyarwanda ntacyo hari icyo byatwara utagarutse nk'umwami uko byahoze mbere none ariko nibura ukagera mu Rwanda kuko ntacyo byamara kugira reka gusubiza none isezerana nasezerana k'umwami uganje umwami constitutionnel ntabwo nabisezerana k'umwami traditionnel urumva rero hagataho uramvangira oya ntabwo navanga bya ikibazo uyu ndabyumva wowe urampata uti ngwino bakurebe ngwino mugira kure wumvise nk'ubwirana njye mbabazwa n'abanyarwanda batakubonye mu byago bagize kandi n'abandi hirya baragerageje kuhagera kandi uri umwami w'u Rwanda bikambabaza cyane igisubizo nakiguhaye noneho nkavunda nkaza gusa nkica amategeko wowe si ukuvunda ahubwo nyine nagize niwenda wagize wahawe n'ubunyamerika ni wenda ushaka no gusaba viza yo kuza u Rwanda rurayikwima oya abanyamerika bo baraza bitabagoye ntabwo ubunyamerika na bwase ndi umunyarwanda nduw'i Rwanda kandi sizana busaba pasiporo mukoresha mwami Kigali ni yande ne pasiporo ya impunzi nshobora kujya hose ntabwo urasaba pasiporo y'u Rwanda oya kubera iki ntabwo ndashatse kuko iyo mfite irampagije okay Jonathan ndumva ari ibyo reka tunyarukire i Kigali tugiye i Nyamirambo Nsenga Faustini uranyumva Nsenga uranyumva ndabumva ikibazo kimwe ese nimba muteganya gutaha nk'umunyarwanda ni migambi kimwe mufite mu gufasha u Rwanda mu gukomeza kwiyubaka ni amahoro agomba kuba mu Rwanda abantu bakumvikana hakabamo yuko wiyumva yuko uri mu gihugu cyawe nta mpagarara udatotezwa utabuza kuvuga icyo utekereza ku gihugu ndabyumvise reka rero dukomeze hari n'uwatwandikiye uri mu Buholandi ariko si umunyarwanda yambwiye ko ari umunyamurenge Sebikamiro Andre urayumva ndakumva wari wambwiye ko uri umunyamurenge ariko wambwiye ko nawe wifuza kuvugana n'umwami Kigeli yego ari kuri telefone nagira ngo mbaze hari abantu bigeze kugira ibibazo n'ubutegetsi bw'u Rwanda bavuga ngo bakorana n'umwami ndashobora kuvuga par exemple nka wahoze ari president wa ensemble Sebarenzi ese gukorana nawe ni buryo ki bitera ibibazo ku baturage b'abanyarwanda bari mu Rwanda ukorana n'umwami agomba kubizira n'icyo umugabo babaza
nage nicyo kintagaza kuki bavuga ngo wakorana nanje cyangwa tukabana yaba ari cyaha ni kuki nta utuzabana byende bafite impamvu nayo bazatubwira ariko nkurikije nanje ucyo andira abazahariya mu Buholandi nanje nigeze kumva bavuga ko hari ikintu cyitwa ingabo z'umwami izo ngabo zirihe mwa mikigere aha ibyo nanje si wowe nyine wabimenye nanje njya bibyo ngo hari ingabo zanje mukuri izo ngabo sinzi yabaziba mu ijuru yabarize umunsi simbizi cyakora ingabo zange si ukuvuga ingabo z'abasirikare abasirikare ndabafite abakorera muri leta nabanje hari abayoboka banje benshi muri leta y'u Rwanda yende nabo bavuga ariko abasirikare bafite intwaro nta gisirikare mufite nkifite hagadahise wende yo mu mashyamba kuko biravugwa ariko namwe ndabizi biravugwa ariko ni hehe bari aba basirikare cyangwa ni babaringa hanyuma se kuba bafite umutwe wa politiki ugushyigikiye nabyo byaba ari byo benshi barashyigikiye ahubwo uwo mukorana Serena nkoreshejwe jambo umutwe wa politiki mukorana oya iyo abo singuzi nawo ntabwo ari politiki nta politiki ndi mu muri yo kurwanya leta ndagira ngo yenda abayoboke b'umwami nibo bita yenda abanyapolitiki cyangwa abarwanya leta akavuze ngo abayoboke ni bande ukunda umwami yee mu buryo ki mu buryo ntubize ntubunzi gukunda nshobora kuyoboka nshobora ndabyumva uburetse biguhe nshobora kuyoboka republike cyangwa nkayoboka ubwami mwo kimwe none se muri ubwo muri ibyo byombi ubwo wowe uracategereje ubwami cyangwa republika wowe ndwishigikiye buriya butegetsi bw'u Rwanda ndubushigikiye ntaho duhuriye n'ibya republike jyewe none se mu mpamvu nyine nashakaga kukubaza wewe ko ntacyo nta na kimwe wakoreye u Rwanda kibi ariko numva n'abategetsi bamwe b'u Rwanda bavuga ngo bagusabye gutaha none uzakomeza witwa umute aho ngaho uri umwami wagiye mu Rwanda nawe icyo gisubizo nakivuze sinacumvise nanjye wansobanurira kugira ngo mbe uko nanjye subira kukubaza gitinde ndavuga yuko navuganye n'abategetsi ba leta yuko ibi byose twabiciyemo bambwiye ko bagiye kubyiga n'abanyarwanda bakazasubiza ntacyo bansubije ntabwo bagusubije uhitamo rero kuguma iyo ngiyo no umfare ibyo se nabirengaho nkavunda nkagenda ntabwo mvunda mbo noneho ikindi kibazo shobora kubaza twebwe nk'abanyekongo tuvuga ikinyarwanda abanyamurenge twari twaramenyereye ibintu by'intambara no guhunga bidushikiye ubu ngubu kariya karere kose kamaze gufatirwa n'ibyo bibazo kubera u Rwanda ngo abahutu abatutsi uri umwami w'abatutsi uri umwami w'abahutu ndi umwami wa bose none singorane duhura nazo wewe warebye ukuntu wavugana n'abo bategetsi b'u Rwanda nawe ukagira ibyo uvuga mu byo bagihaye biga nabyo bakabyiga nimba uzataha ariko n'ibyo ngibyo nabyo bakazaba babivuze ndagira ngo uririre ukavuga uti ibyanyu ntibyatunganye ndagira ngo n'ibyange ntibiratungana nuko rero ariko ubona ingorane nawe twemezanya nawe kuko ingorane duhura nazo ko ziterwa namwe ariko mbabarira gato Andre ndumva aho ngaho waburengere kubaza ibyo umwami kuko umwami yabivuze kuva mbere ko atari muri politiki z'u Rwanda kandi yasobanuye ko adashyikirana muri ibyo bye atari umujyanama wa leta y'u Rwanda ndumva aho umurenganije umubaza icyo kibazo naba murenganije nawe yakubwiye ko ibyo bitarasobanuka anyway urakoze cyane Andre Seri Kamiro reka turangirize ku munyeshuri uri muri kaminuza ya Butare yambwiye ko yitwa Gaspard Biseme muri kaminuza y'u Rwanda Gaspard amakuru yawe neza none se ko hari abavuga ko ngo yabaravuze ko azataha ari umwami ibyo ngibyo byo arabivuga hiki cyane ko nta bwami bukembewe mu Rwanda sinavuze ngo ngomba gutaha ndi umwami ntabwo forose ibintu kugira ngo ngomba kugira nshya nibyo bavugaga ngo nabuze ko ngomba kugenda ndi umwami ingoma zivuga basizeho red carpet ibyo sinabwo nabivuga suko nteye mujye mwumva ibintu neza nimugafata ibintu bihuha akandi kwaza ko matuke se mwaba muhuriye kuki cyangwa se mutandukaniye kuki n'iriya mitwe yindi rwanya ubutegetsi bw'u Rwanda cyane cyane za FDLR za urunana
ndumva ndumva nkubita muri za politique kandi nabiri mwibyo sinamenye aho mushingiye niyo mpamvu nyine kuko umuntu ari hanze afite impamvu aho naho duhuriye muri ibyo ubwo nta cyaka nari nkabarizwamo bimenye rero ikindi kibazo noneho ngira ngo cyo cyerekanye n'amateka amateka asobanura neza ko umwami cyara gatatu Rudahiga yasimbuwe na murumuna we Ndahindurwa ariwe mwebwe ese nta muhungu yari yarabyaye wakamusimbuye none se nabahe bandi bami basimbuwe na bene se mu Rwanda rwa cyami kandi kuki ibyo buvuze umwami yatanze atafite umwana akiraho umuvandimwe washaka ubwo nokuva ko niyo kaya Rudahigwa bien sûr ni koko none ndagira ariko mu nyihanganire gatonenda kurangiza nari yumva ati niba se uko uko amateka bisobanura ngo kuvikamembe yarakomeje ahunga kandi agahungana n'abagore be batanu bari baciriye hamwe kuko biragaragara ko bari bamuciye Nyanza ndavuga umwami Musinga ageze ikame mu abagore batanu haboneka nk'ubyara kigira gatanu Ndahindurwa uwo mwami wo ngukiriho Ndahindurwa yaba aragarutse te mu Rwanda twagiye turi abana batoya umwami Musinga aba I Nyanza ababiri bamuciriye mu Kinyaga hari ikamembe nyuma ajya ahantu hitwa Moba Bodweville n'ahantu hitwa Marungu aratanga amaze gutanga twebwe tugaruka mu Rwanda niko nagarutse mu Rwanda yee murakoze kuba mwamaye ijambo uko niko byari bimeze mu kiganiro cyo ku itariki ya 18 ukwezi kwa 8 2007 icyo kiganiro kirangiye twashimiye umwami Kigeli kubera ko yamaze igihe kirenga isaha yose avugana n'abantu babyifuje